Ese noneho guys, ibi bintu bya Tricia byo kugenda ahisha ko aziranye na Alice, muratekereza bizaba byagenda bite, ko tubona ko bigiye kuzamenyekana? Murabyiboneye neza ubwo Tricia yaganiraga na baryamye bari mu cyumba, Alice yahise ahamagara, ndetse mwabonye ukuntu Tricia yahise agira ubwoba bwinshi cyane, agahita yitaba Alice, agahita avuga ati: "Rwose bya bintu nari nakubwiye nzajya kureba, ntabwo nari najyayo, ariko ninjyayo nzaba nakubwira." Mwumvise rero ukuntu yahise ahitamo kuba yabeshya kugira ngo Nana ataza kuba yamuvumbura. Ariko ngira ngo rwose murabona ko Nana akomeje kugenda abona ibimenyetso aho azaba yamuvumburira. Murabona ko ibi bintu bizaba akaduruvayi. Reka nongere mbahe ikaze bamwe bakunzi bacu mudahwema kudukurikira. Nsaba wowe ugeze kuri channel bwa mbere, ukande subscribe ndetse ufungure n'inzogera kugira ngo upload zacu zijye zikugereraho ku gihe, dukomeze kugenda twiganirira kuri filime yacu The Homeless Girl, ibintu birushaho kuba byagenda neza. Mbasaba kandi kugira ngo mujye muri comment mudusangize ibitekerezo byanyu, mutubwire uko ibi bintu muri kubibona. Ese muratekereza bizaba byagenda bite, guys? Ibitekerezo byanyu rero birakenewe, ni ingenzi. Mutwandikire. Ese murabona ibi bintu bizaba byagenda bite, ko tubona ko bikomeje kuba byagorana? Ese bizaba byaherera hehe, ko tubona ko rwose Tricia aho bizagera bazabasha kuba bamuvumbura? Ubu ngubu kuba aziranye na Alice ndetse akaba ajya no kumusura, murabona ko bizaba byamukoraho bitewe n'uko Nana baba bari kumwe ahantu hose. Mubonye ukuntu Alice yarahamagaye Trisha, ariko mubonye ukuntu Trisha yahise abyitwaramo, akisobanura bya hehe n'ibya hehe. Ariko mwumvise ukuntu Nana ahise amubaza ati: "Se uri kwisobanura ibyo ngibyo byose, hari ubwo nari mbikubajije?" Murabona ko rero Nana atangiye kuba yamukeka. Aho bizakera azamenya ko Tricia aziranye na Alice, ndetse ubu ngubu basigaye bari inshuti, asigaye ajya no kumusura. Ese ibi bintu nibibasha kuba byamenyekana, muratekereza bizaba byagenda bite? Ubundi ko yari asanzwe azi ko Alice ari umwanzi wabo, ariko akaba azavumbura ko asigaye ajya kumureba ndetse bari n'inshuti, muratekereza bizaba byagenda bite? Ese ntazaba yavumbura ko atagikundana na Lewis? Ese ibi bintu nabasha kuba yabivumbura, ndetse na mama Lewis nawe akabasha kuba yabivumbura, muratekereza bizaba byagenda bite, guys? Reka tubitege amaso turebe uko bizagenda. Kandi ndakwibutsa kugira ngo ukande subscribe, dukomeze kugenda twiganirira kuri filime yacu, tumenya ngo ibi bintu bizaba byagenda bite, ndetse tunakomeza kugenda dukanda subscribe. Niba utari wakanda subscribe, uyu ni umwanya mwiza wo kuba wayikanda ndetse ugafungura n'inzogera kugira ngo ntihagire ikintu kizajya kigucika, upload zacu ujye uzibonera ku gihe, dukomeze kugenda twiganirira kuri filime yacu The Homeless Girl. Ese ibi bintu muratekereza bizaba byagenda bite, guys? Ku rundi ruhande murabona ko ubu ngubu noneho Tricia ibintu bigiye kuba byagenda neza, aho yari amaze iminsi afite umubabaro mwinshi cyane wo kuba Lewis yaramwanze, akaba yarikundaniye na Alice. Murabona ko noneho Dani, bitewe na gahunda afite ndetse n'umurava afite wo kuba yaganiza Tricia, ndetse bitewe n'amagambo ari kumubwira akomeye, murabona ko bazageraho bakaba bakundana. Ese namwe ibi bintu murabibona? Niba urimo kubibona, ese wabyakiriye ute? Byagushimishije? Byakubabaje? Ndagira ngo icyo uza kunkorera, ujye muri comment wandikemo. Ese byaba byagushimishije? Ese ibi bintu wabifashe ute, kuba Dani arimo kubwira amagambo meza Tricia, ndetse ubu ngubu duhise dutekereza ko azageraho akanamubwira ko amukunda, kuko bitewe n'ibimenyetso agenda agaragaza, biragaragaza ko amukunda bya hatari? Ese bizaba byagenda bite ibi bintu nibiza kuba byamenyekana? Ese mama Lewis nabasha kuba yabimenya, akamenya ko Tricia gikundana na Lewis, muratekereza bizaba byagenda bite? Ese naza kuvumbura ko azaba ari gukundana na Na Dani, muratekereza ibi bintu bizaba byaherera he? Guys, reka mbashimire mwakomeje kubana natwe muri iki kiganiro. Nkwibutse gukanda subscribe niba utari wayikanda.